wote wakasahau ya kwamba kuna siku ya kutumia mla na kwenda kukamua ngombe. Hakuna mtu aliyepanda farashi mpaka jioni kaingia. Abantu bose baravuga ngo yinima kwa ajili tu ya kusoma. Neno lako anaimba mwimbaji wa Zaburi, neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zetu zote. Hatuna mwanga mwingine bali ni yule tuliyempokea Yesu Kristo, Masiha mkuu aliye na mwanzo hadi mwisho. Biblia inasema alianza katika mwanzo na mpaka ufunuo. Kwa hiyo yale uliyoyafunua yatembee na mtumishi wako ili makuu na maishara. Tunakupigia makofi na shangwe na vigelegele. Pokea neno. Nyamwiza, Imani ihabwe icyubahiro. Twongeye gushima byimazeyo umurongozi w'ishengero Kalvari hamwe n'abo bakorana umurimo w'Imana. Imana ibahereze umugisha. N'abandi bantu benshi batandukanye icyo navuga, Yesu abagirire neza. Warashimye ko mwatwiyumviriye mukadutumira. Imana ibahereze umugisha. Turabiha agaciro. Ino hari abakozi b'Imana benshi cyane muri Congo, Burundi, Ubugande, mu Rwanda, kugira ngo batekereze ko twoza. Turabiha agaciro. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusome tuganireho. Turasoma muri Marko igice cya 11 murongo 25. Marko 11 25. Baganira igice bigeze kuganiraho namwe ahantu batandukanye. Turaganira gahoro kandi tureke kurambaguza cyane. Kandi nimuhagarara musenga, hakaba hari umuntu wabagiriye nabi, umubabarire kugira ngo so mu ijuru nawe abababarire ibyaha byanyu. Ariko nimutababarira abandi so mu ijuru nawe azababarira ibyaha byanyu. Amen. Ndagira ngo n'ubundi twongere tubasaba abantu bigire hafi mu bitekerezo, bareke kujya kure mu bitekerezo, mwigire hafi, birabagirira umumaro. Ndimo niyumvira icyo twaganira. Numvise gusa muri njye mpaswe ko waganira iri jambo tuvuye gusoma. Ni ijambo kubabarira. Kubabarira ni ijambo ryumvikana ridasaba ubundi busiguro, ariko kandi ni igikorwa cyoroshye kuvuga mu kanwa ariko kigaterera cyane, kikananira imitima kugishyira mu ngiro.
biroroshye kukivuga hano niba hari ikintu cyagiye kisasira ingeri z'abantu batandukanye niba hari ikintu cyagiye gihitana ikizazi kigafatira icya kabiri n'uburyarya uburyarya ntibuza guhusha buza gukubitira mu cyiciro umuntu agasezera mu isi y'abazima b'imana akimuka akavaho ari ibintu byaje turaganira gahoro abantu bakagira ibyo batumvikaneho cyangwa bagashwana barangiza bakavuga ngo tuzahure kugira ngo tubabarirane hanyuma ngo tuzatandukane neza n'uburyarya bwambaye ubusa nta kubabarirana kugira ngo dutandukane neza kuko Yesu yaje kutubabarira ngo dutandukane neza ahubwo yaje kutubabarira ngo tube mu iteka ryose kubera izo mpamvu Bibiliya yavuze ngo kandi nimuhagarara musenga hakaba hariho umuntu wabagiriye nabi umubanze umubabare kandi ngo nimutababarira abandi so mu ijuru nawe ntazababarira ibyaha byanyu hariho imyaka y'ibiruhuko abisirayeli bakoraga iminsi itandatu wa karindwi bakaruhuka bagahinga imyaka itandatu wa karindwi bakamanika amasuka n'imipanga kugeza mu kwa cumi na kabiri bagasezera hatagize ukandagira mu gisambu wari umwaka wejeje utagira icyo ukorwa bagakora bageze mu myaka mirongo irindwi bagasaba bakagira ikindi gihe ariko hari icyo imana yabasabaga imana yarabasabaga ngo muri iki gihe mwagize ibiruhuko ndabasabira ijambo ngo ufite icyo apfa na mugenzi we nagende bikirana mwoye kumbagarara imbere hari icyo mupfa muri mwebwe imana yagaye amafungo y'abisirayeli irababwira ngo umunsi wanyu wo kwisonzesha ngo nibwo murenganya abantu cyane abisirayeli batashe urusengero rwubatse cyane zerubabere yaruvuguruye abarubonaga bose baratangara ngo barutahe umunsi wa mbere ezeri arababwira ngo niba wanasifiwe hari ukubereye mu mwenda mubabarire niba hari icyo upfa n'undi muntu mubabarire nibwo dutahe urusengero icyo babwira turimo dushima imana turimo dushima imana banza urebe impamvu ziremereye umutima wawe abantu muri imyaka bagize byinshi bapfa cyane ariko tukabiririmbana tukabinyweraho ameza tukabiterana haleluya umuntu akagira abantu batanu yanditse kuri lisite itukura cyangwa yirabura muri bo ntabagira azabumva basanga abantu bapfuye nta cyiza batekerereza n'ibibi azagaya ko ari bitoya byabagezeho warangiza umuntu akaza akaririmba bwana sifu bikunda si ukuririmba iyo ufite abantu batanu utumva cyangwa umunani basanga bapfuye abo ntibahambwa ku gasozi abo ntibaba iriya uhindura umutima wawe
irimbi ry'abapfu ugahamba bana ugahamba batanu ugahamba batandatu kandi biravuga ngo hirwa abi mitima iboneye kuko bazabona imana Bwana sifiwe. Je narinzi ngo kubabarira ngo nababarira umuntu ko yangiriye nabi cyangwa wenda ari we waje gusaba imbabazi. Bibiliya yavuze ngo nuhagara rusenga ukibuka ko hari icyo upfa no ngo banze reke gusenga. Yesu aravuga ngo haba ngo nuje gutanga nituro ngo kibuka ko hari icyo upfa n'umuntu ngo banzureke gutura ngo usubire uje kwikiranura n'undi muntu ngo ubone gutanga ituro kubabarira si ugutinya kubabarira si ukubura imbaraga kubabarira si ukubura ingingo ukubura rezo kubabarira ni akayira gato cyane gafunda kaza kanyuramo abantu basa n'aboroheje ariko niko kayira kajya mu ijuru ni inzira itabamo pesi abanyagahayo pesi n'abanyagasuzuguro benshi abarengwe pesi n'ibyigenge byinshi ntibiza bikandagira muri ako kayira ariko niko kayira kajya mu ijuru hahirwa abanyembabazi kuko bazazigirirwa n'Imana Yesu yaganiriye na Petero aramubaza ati ese umuntu nancumuraho uzamubabarire Yesu aramubwira ngo uzamubabarire nacumura kongera agacumura kongera agacumura akageza karindwi bizagenda bite Yesu aramubwira ngo singubwira ngo uzamubabarire karindwi gusa ngo uzamubabarire karindwi imara mirongo irindwi ku munsi iyo umwuka ari mukeya mu mutima w'umuntu azananirwa kwikorera imbabazi ngo zizamure zigere ku rwego rukwiriye agapapira mu rugo ngo ubabarire yagera ngo bikamupfa akabitekereza araha nyuma y'iminota itatu kubera ko imbaraga zizamura pompe izamura imbabazi ikaba ngufi cyane bikarangirana n'uko amaze kumva ijambo ry'imana niki mbingingira tudatinda ndabasaba ngo buri wese atekereze icyapfa n'undi muntu ikindi mbere yuko tubabarira abandi bantu tujye twibuka ko twababarira tujye twibuka ko twagiriwe imbabazi n'Imana Yesu aravuga ngo umuntu yahamagaye umutware umugaragu we amusaba amafaranga ibihumbi icumi ngo arimubwira ati ntabifite databuja mbabarira ntayofite undi ati wowe n'abana n'umugore ndabagira baretwa kugeza mu gishuri undi ati ndakwinginze mbabarira wipakana n'abana ngo udukoreshe iby'uburere aramubwira ngo ugende ndakubabarira ngo agisohoka ahura n'umugaragu mugenzi we umubereye mwatanu ngo aramubwira ngo wa mugaragu w'umugome we uzuka iby'abandi ntiwishure ntabyanze yaho ngo aramubwira ati bwana sifiwe mbabarira muvandimwe ntayo mfite harimubwira ngo sinkubabarira ngo amushikiriza abasirikare ngo bamujyane mu z'imbohe abagaragu bagenzi be ngo babonyeho ababarirwa ibihumbi icumi ngo barababara cyane barazabwira shebuja ngo igitangaza ujye ubabara ibihumbi icumi ananiwe kubabarira amafaranga atanu shebuja ngo ararakara cyane
araza aramufata bwana sifiwe ngware mugango wa mugarago w'umugomewe kubabariye ibihumbi cumi unaniwe kubabarira mugenzi wawe atanu atanu ubuzima n'imibereho abantu banze kubabarira abandi ku mpamvu ebyiri bakibagirwa igihumbi imana yababariye abantu banze kubabarira abandi bitatu bakibagirwa mirongo ine barabe bababariwe n'imana niwe yesu yavuze ngo mbere yo kubanza gutokora mugenzi wawe ngo banze urebe umugogo uri mu jisho ryawe banze urebe ibikuzuye ubone gukira abandi bandi bantu bibiri ikavuga ngo ntimugacire abandi manza mutazi izo muzacira ubukristu ntabwo ari demokarasi ubukristu ni demokarasi y'imana ntibugusaba igitekerezo ibitekerezo byabo byararangiye ntibasaba ubushake bwawe ubushake bw'imana bibiliya ivuga ngo mushake ashaka uko mwamenya icyo umwami imana ashima aba ari byo mukora nibyo bikwiriye niba ingo zisambuka none ntizisamburwa n'uko babuze icyo barya bisamburwa n'uko abantu babuze abababarira abantu niba abantu batakiramukanya si uko batagihura si uko batakibonana si ikindi n'uko habuze abababarira abantu mpageze ku ruzi rwiza ngo yabonye ibibabi ngo bimanuka bivuye mu ijuru kuma ngo yabikoze agakungu maze ngo ibindi akabirya ngo ibyo bibabi byamaraga abagenzi ngo uburwara bw'ubutumbe bwo mu nda ngo abagenzi baje bwa mikuma uturwara tw'ubutumbe n'uturwara abakirisitu barya barwara yabona mugenzi we ngo we ntazamwumva ngo siza kuza nawe yamubona agahita akanyaraza tukanyaraze kubera we ukanyaraze kubera ko urwaye mu nda nta kindi cyo gukiza ni amaraso ya Yesu umwana w'inka umunsi yabwirije dufashwa umunsi ateye korasi ntunezerwa atera haleluya tumwikiriza araririmba tunezerwa warangiza ngo niwe urwaye siwe indwara iri muri we ibyo dupfa niba ntibiri mu baturanyi bacu ibyo dupfa niba ntibiri mu bahagaze imbere yacu ibyo dupfa niba biri mu mitima yacu nta mpamvu ziba ku wundi muntu zo kwambura ngo zigukamure ngo zikumare ibyishimo ngo zikumare imbaraga ntampamvu zova ku wundi muntu zo kurema mu izindi ngeso ntampamvu ziva ku wundi muntu zo kwanamura ukanamuka nk'igihugu cyanamutse impamvu zikwanamura ziva mu bugingo bwawe mu mutima wawe rero ikavuga ngo umuntu yabesha gute ngo akunda imana atigeze abona ngo yanga mwene se batura mbese aravuga ngo uzobakira ngo nije zobayakire uzobakira mu izina ryanjye niwakira mwene so niwakira umuturanyi uzaba wakire Yesu umwana w'imana
ubundi ibyo dufanima ni bitatu gusa ibindi birindwi byose andi mategeko arindwi yose ni ibyo dufana abandi ba niba nta tufanima tubwire icyo dufana abandi ba ijuru ni rwawe uzaritaha Tujya gusenga birababaje kubona abakristo turirimba ngo nzaza mu ijuru kubana n'abariyo bavuga Stefano tukarira abandi bakarira amasoza kaza ariko wibuka inzira Stefano ngo ubwo yari ari mu rukiko biravuga ngo abamurebaga ngo babonaga mu masohe ngo asa n'ahandi naho marayika wima ngo ababwira ko Yesu ari Kristo wima ngo bazabiranywa n'uburakari baramukurubana ngo bamujyana inyuma y'umurwa bamutera amabuye arararama ngo aravuga ngo mbonye ku ijuru rikinguka mbonye Imana mbonye na Yesu mu gituza cyase ngo arangize aravuga ngo data ubababarire kuko batazi ibuye ntacyo bakoze oya ntacyo bakoze wamara bongera ibindi akavuga ngo tugwa barahita usi wa isabiriye ubaye wote twarangiza ngo kubera ka mesaje kubera umugambo wumvise warireze urarakara si wowe ni darimoni wa kipuri winjiye mu bugingo urayikingura Satani ngo nirakare mu bugingo bwawe warangiza ngo tuzobana na Stefano yari ihangamye amabuye ntibaterwa ibuye ntawuragukoraho ntawuragira no mu rugo rwawe ariko amakuru yo ku ruhande warireze imitsi yarireze twarangiza ngo tuzobe kubana n'abandi tuzobana gute ibintu byawe urabifite imbaraga zawe urazifite ibintu byose ariko Stefa baramuteye baratera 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 arapfukama bibiliya ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu asubira mu magambo ya Kristo Yesu yaravuze ngo ndakubabarira Stefano ngo arangize umutima we wizingazinga n'uwa Kristo amagambo yarashira Kristo aravuga kuri we aravuga ngo ndakubabarire kibazo cy'ubukuru Bwana sifiwa. Imbabazi. Si igikorwa cy'abanyantege nkeya. Si igikorwa cy'abanebwe. Si igikorwa. Ni igikorwa cy'intwari zima. Ni igikorwa cy'abagabo n'abagore bahaza amagara bagasiga byose ku bwa Kristo. Kugira ngo batunge Kristo umwana w'Imana. Mtu akikukosea wewe uliyekosewa ujitahidi kumusihi mupatane. Umuntu nagucumuraho akagutuka mushake wewe atutwe Biblia ivuga ngo nugira mutyo ngo uzoba wikizanije na mwene so ngo nimuzahabwa ikamba n'Imana isumba byose. Nugira gutyo ugasanga habakuririye nabi. Yesu yaje kutubabarira tutasabye imbabazi. Yesu yaje kuduha imbabazi tutazisabye. Araduhiga aradukurikira mu myonga no matara. Umurimbyi aravuga ngo sinkora mbona n'iki ngo kuri mwe amaraso ngo baramubwira ngo tuze kubananyuzaho shaki yaje shaki yasimije. Uwo ni Yesu mwana w'Imana yaza agenda dushaka ngo tubabarire tutasabye imbabazi. Bivuga umuntu ngo wari ugiye iyeriko ngo ageze mu nzira ahura n'abambuzi ngo baramukubita ngo yenda guhwe umurewe aratambuka umutambyi aratambuka umusamariya w'imbabazi
ngwarazara mwikore bona se ngwa mujana kwa muga aramufuza ngwa sigidena riye ebyiri ngwa ravuga ngo ndakiye nguza koresha sidena nalyo ngwa nizirangire ngo ningaruka nzakwitura ibirezi wakoresheje Yesu Kristo yadusigide nalyo ebyiri imbabazi n'urukundo ngwa rangiza dusigira abarwayi bakuru bacu n'abarwayi barumuna bacu n'abarwayi abagore bacu n'abarwayi abagabo bacu n'abarwayi nabo Yesu yaduhaye aratubwira ngo tuzakoreshe kubababarira ngo ndakubakunda ngo nidukoreshe ibirenze aravuga ngo ndagiye kwa data n'ingaruka nzabitura ibirenze nzabitura ku mwakoresheje ibirenze wanasifiwe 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 harya twatuvuga umusaraba abantu bakamasimba ngo n'umugabo uzunywa inzoga agatasakene abandi ngo n'umugore w'ingare ngo uzuvuga zitanga gukama abandi ngo niki ndagira ngo nkubwire umusaraba banatufuwe umusaraba si icyo duhuriyeho n'abayisilamu umusaraba si icyo duhuriyeho n'ababuda n'indarekezo umusaraba ni igikorwa bwite cy'abantu batinya icyakurupfu bihaye imana akabazutse umusaraba ni ingeso nziza muri kristo ni ukwezwa ni umutima uboneye kugeza yesu azaza duhora twikoreye umutima uboneye duhora twikoreye gukiranuka uwo mukingi tuzawutura ubwo yesu azaza tuzawutura ubwo yesu azaza tuzawutura ubwo yesu azaza tuzikorera kwihangana kugeza yesu aje tuzamura amaboko duheze isijuru banasifiwe banasifiwe yesu aravuga banasifiwe ngo nibagukubita kwita musangire gute ngo uzahindure n'indi bari kubita ngo nibakwaka umwenda ngo uzobahane n'umwizero ngo nibakwirukane mu mudugudu ngo uzavemo ushe mu wundi ngo nibagukurikira ushe mu wundi ngo ndababwire ukuri ngo ko mutazahetura imidugudu y'isiraheli ngo mutarabona gutabara kw'imana mutarabona imana yihesha icyubahiro bwana sibyo bwana sibyo ngo ntimuzarangize imidugudu mutarabona gutabara kw'imana bwana sibyo bwana sibyo yesu aravuga ngo mwari musanzwe muzi ko bivuga ngo mukunda ababakunda ngo mwanga ababanga iryo jambo turinyujije mu ikaramu rirarangiye kubera ngo ndababwira ngo mukunde abanzi banyu ngo musabire ababarenganya ngo nibwo musaba abana nyakuri badatamuye ngo nidukunde abadukunda tuzohembwe ngo niko n'indyange n'abapagani bazabagira ngo nidusura bazabadusura turushinga abapagani niko bazabakora ngo umuntu nakugirira nabi ngo umwiture kumugirira neza ngo uzane amakara yaka ngo uyamurahurire ku mutwe uzane amakara ngo umurahurire ku mutwe ngo niba uzita umwana nyakuri wa data duturanye n'abantu bazi kutugira inama zo kudusaza ngo mubwire ngo ikiba kiba ngo mubwire ngo atakubona ngo atagusoma yesu ari kuba mupfala yaranyenyekeye cyane petero ngo asimbira ku musirikare mu kibuga yesu aramubwira ngo ugezeho petero twaje kurwana twaje kurwana petero ngo iyaba ari ukurwana ngo nari guhamagara regiyoni imwe ingabo zo mu ijoro mu bihumbi cumi na bibiri ngo zari gukora igitangaza bwana sifuwe sana bwana sifuwe iyaba ngo ari ukurwana nari kurwana ariko sinaje kurwana ngo afate ugutwi yesu agusubizaho wanasibiwe ngo kwama gufata neza uko kwakabaye mama yamara yorosha wese ariyorosha wese abakira baramukira aramupfura uruziga izayi musaraba ni hagati yo kwa kayafa no kwa ana n'intambwe magana arindwi yesu umusaraba amutuye hasi gatatu bamukubita za bati barakubita bayanasahaye ariko yesu ari kuba mupolewe bwana sibiwe yesu ari kuba mupolewe
kuzarwa keretse abicuma cyo kwanga kutaribo ya bwana sifwe sa bamwandi kubusa uko nyina akamubyaye bamutera icumu kuko ana yari yarabifuse ngo ryinjirira hari ukukira umutima akazafubira mu rubafu ibitegeko bikaza bizaha mu rubafu bimasa kutriba hari umuntu wavuze ijambo rivuga ngo Yesu yatutubikanye ibyuya bivanze n'amaraso mu gashyamba k'igesitemani abasirikare bataraza ngo n'urukundo rw'ishyara kuzitora na madamu arabizi ngo nimuze madamu ngo naritangiriye ahangaha Amahoro meza. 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 Am